Ndabasuje mwese mukunda amakuru yacu tubagezeho buri munsi nizera ko mumeze neza cyane mboneraho kandi umwanya mwiza wo kubifuriza kurushaho kugubwa neza no kumererwa neza mwibutsa ko yari Kigali News akabiri twishakira ryonyine rikorera ku miyoboro ya YouTube rikugeza amakuru abagizewe amakuru azira kuba impuha amakuru kandi utasanga handi n'amakuru abakicikana mu Rwanda ndetse no hanze yarwo tukugezaho amasaha 28 kuyandi n'amakuru tugiye guhera mu karere ka Musanze akomeje kuvugwa inkuru yatangaje benshi ni nyuma yuko abana bafashe umubyeyi wabo babyara ariwe mama wabo bakamwica bamuhora amafaranga yahawe n'umushinga muri amakuru turaza kumva byimbitse cyane iby'abaturanyi batangariza itangaza makuru ryacu rya Kigali News tuze kumva iby'ubuyobozi burimo inzego zishinzwe umutekano n'izishinzwe ubugenzacyaha zadutangarije ni Kigali News reka ro nizere ko urushaho kugubwa neza no kumererwa neza nizera ko kandi kigira hano bwa mbere ujye gukanda ku ijambo subscribe cyangwa se abone mu ndimi z'amahanga ukabudushyigikiye byimazeyo n'ukanda kandi kukazogera gahita kaza uraba wemeje ko amakuru yacu tukugezaho uyabona kandi ukabonera ku gihe nta n'isogonda na rimwe riciyeho ni Kigali News ngaruke mu kanya nkuhikaze mu makuru yacu arambuye Nongeye kubaha ikaze makuru acarambuye makuru tukugezaho amasaha 28 kuyandi na makuru tugiye guhera mu karere ka Musanze akomeje kuvugwa iby'abana babiri ngo bakoze ishyano ndetse bagakora icyo bita ibara mu murenge wa Shingiro ho mu karere ka Musanze aba bana bakaba bafashe umubyeyi wabo nyuma yuko yahawe amafaranga y'umushinga witwa Give Directly hanyuma uyu mubyeyi ngo bakaba bamwishe bamuhora ko ngo atigeze abahaho n'urutobo n'abana rero bamaze gutabwa muri yombi abaturage twaganiriye nabo bavuze ko aba bana mu busanzwe ngo basanzwe bazwiho kutagira imico myiza abaturage bati aba bana mu busanzwe ntago ari abana beza bitewe n'uko babarizwa mu dutsiko tutari twiza ndetse kandi bamaze gutabwa muri yombi bishe umubyeyi wabo w'imyaka 88 yose bafatanyije bombi ari babiri bamaze gutabwa muri yombi ribu yo mu murenge wa Shingiro yamaze kubata muri yombi abaturage bavuga ko ibi byabaye muri iki cyumweru ati ibi ngibi byabaye ndetse twabimenye gusa nta kindi twari bubikoreho twihanganye none se ko nyakwigendera yari yamaze gushira mu mwuka gusa kwatabariye hafi tukimara kumenya iby'iyi nkuru tugerageza gufatanya n'inzego z'umutekano zirimo police ndetse n'inzego z'ubugenzacyaha zizwi nka ribu kugira ngo badufashe guta muri yombi aba bana mu busanzwe bakunda kugaragara mu bigare ndetse bagakunda gukoresha ibiyobyabwenge abaturage kandi bavugaho ko aba bana ngo bashobora kuba bazwiho ijyanye n'ubujura ndetse n'ubwigomeke n'urugomo rukunze kugenda rwiyongera mu murenge wacu ati muri uyu murenge wacu usanga hari abana b'insoresore badafite icyo bakora babarizwa mu matsinda ndetse n'abangaba bamaze kwica mama wabo twari tubaziho iby'uru rugomo ndetse n'iby'iki kigare ndetse twagerageje gukorana n'inzego zibanze kugira ngo habe hakorwa iperereza ku cyaba bana bakora muri iyi mihanda usanga baramukiramo rero ikibabaje nuko usanga wegera ubuyobozi wanabubwira ati uriya mwana ntagashobotse ugasanga rimwe na rimwe baramufashe baramufunze akamara iminsi ibiri akagaruka abaturage rero bavuga ko hari umushinga wigeze kuza uzwi nka Give Directly ati umushinga muri iminsi wari umaze iminsi udutera inkunga witwa Give Directly waduhaga amafaranga agera ku 150 byose aya mafaranga rero n'uyu mukecuru yari mu bagombaga kuyahabwa hanyuma aba bana kubera ko atari abana beza mbese atari abana umubyeyi ashobora kwizera ngo abahe amafaranga yahisemo gucunga amafaranga ye arayahisha ubwo rero niba baraje kubimenya niko kuza baramwadukira baramwica bagerageza kuzimangatanya ibimenyetso twamenye amakuru duhita twitabaza inzego zose ndetse n'inzego zibanze baza kudutabara ubu abo bana babiri batawe muri yombi umuyobozi w'umurenge umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shingiro ahamirije ko aya makuru ariyo ati ayo makuru koko ni impamo niyo byabaye nyakwigendera yamaze kwicwa ndetse twajyanye umurambo we kwa muganga kugira ngo hasuzumwe icyaba cyamwishe
birambuye kugira ngo iperereza rikorwe kandi mu buryo bwiza. Ubu rero hahise hakorwa iperereza ndetse abo bana babiri bamaze gutabwa muri yombi, ubu bacumbikiwe kuri stasiyo ya polisi mu murenge wa Shingiro. Igihari hagiye gukorwa iperereza ryimbitse habe hamenyekana icyateye abo bana bombi kugambanira umubyeyi wabo wabareze bagahitamo kumwikiza. Gusa nk'ubuyobozi bw'umurenge, iperereza ry'ibanze twakoze twamenye ko abo bana ngo bashobora kuba barishe umubyeyi wabo bamuhoye ko ari amafaranga yahabwaga n'umushinga wa Give Directly, umushinga uri gutera inkunga abantu bari munsi y'umurongo w'ubukene muri aka karere kacu ka Musanze. Rero bakaba ariho bahereye bamwiyenzaho bikaza kurangira bamuvukije kubaho. Ubu tugiye gukurikirana byimbitse tube twamenya icyabibateye, ndetse kandi nibahamwa n'icyaha baraza gukurikiranwa n'amategeko. Ribu nayo itangaza ko bamaze gutabwa muri yombi, ati abashinjwa bamaze gutabwa muri yombi ubu bacumbikiwe kuri stasiyo ya Ribu hano mu murenge wa Shingiro, ndetse n'ibyibanze twamaze kubikora. Ubu ikigiye gukurikira barahatwa ibibazo habe hamenyekana n'abandi baba wenda bafatanya nabo, kuko ngo atari ubwa mbere baketsweho ubugizi bwa nabi. Ati aba bana mu busanzwe ntabwo ari bwo bwa mbere baketsweho ubugizi bwa nabi, gusa nkari bu tugiye gukora byibanze ndetse byimazeyo kugira ngo hamenyekane byinshi byihishe inyuma y'uru rugomo rwabo. Nihaza kumenyekana byinshi turaza kubashyikiriza inzego z'amategeko kugira ngo hakurikiranwe ndetse habe hamenyekana ndetse babe baryozwa ibyo bakoze. Ribu kandi iboneraho umwanya mwiza wo kugira inama abishora mu byaha byose, ati abantu mwese mwishora mu byaha, Ribu irabagira inama ko mukwiye kugerageza gushaka ibindi mukora, kuko Ribu iri maso. Ati turi maso, ntago duteze gusinzira. Aba bose bagira ubugizi bwa nabi mu murenge cyangwa se mu gihugu cy'u Rwanda nta mwanya bafite. Turabagira inama rero, cyane cyane abasore bakunze kugaragara ko ari insoresore zidashaka gukora, ko bakwiye kureba ibyo bakora bibinjiriza bagahitamo kuva mu mihanda, kuko Ribu itazabarebera ndetse ngo inabihanganire mu bikorwa byabo bakora bya buri munsi. Ni mu gihe abana b'insoresore bakunze kugaragara muri uyu murenge, abenshi bakomeje kubatungira agatoki bavuga ko bari mu bantu bakunze kubabuza umutekano, ndetse bari no mu bantu bakunze kubakoreraho ibikorwa by'ubwambuzi. Ati ubu ngubu ntago tukigenda twisanzuye, mu masaha ya saa 12 n'igice uhura n'abasore utazi icyo bakora, ukabona abenshi baraza bagusatira, bityo bisigaye bidutera ubwoba, ndetse nkatwe b'abacuruzi dusigaye dukinga kare kuko tuba tuzi ko rimwe na rimwe bashaka kudukekaho amafaranga bakaba batugirira nabi. Turasaba inzego zirimo iz'umutekano ko bakwiye gukaza umutekano. Natwe kandi abaturage tugiye kureba ukuntu twakaza ibijyanye n'irondo ndetse n'ibindi byose kugira ngo twicungire umutekano, ndetse dukorere imbere cyane, dufatanye n'inzego z'umutekano. Amakuru tukugeza amasaha 28. Reka nizere ko twabanye neza muri amakuru. Iyi ni Kigali News. Ciao ciao.